Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma Abakorosayi igice cya mbere, umurongo wa 14. Umutwe w'amagambo waho uravuga ngo: "Yesu Umukiza wacu niwe muremyi wa byose, niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu." Amen. Abakorosayi igice cya mbere, umurongo wa 14. Iyo uhereye hejuru, umutwe w'amagambo waho uravuga ngo: "Yesu Umukiza wacu niwe muremyi wa byose." Noneho ugahita usoma umurongo wa 14: "Niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu." Amen. Turacyatura amaraso ya Yesu. Reka dushimire Imana iduhaye ubuntu bw'umunsi, duhaye kongera kubona umunsi mushyashya. Nitumara gushimira Imana, twihane, amaraso ya Yesu atwuhagire buri cyaha cyose. Tubwire Yesu ngo tubabarire, tubyihane, dusabe Imana imbabazi, dusabe Yesu imbabazi, usabe Umwuka Wera w'Imana imbabazi. Amen. Imana yo mu ijuru ni inyembabazi. Yesu yaradupfiriye, araducungura. Umwuka Wera nawe twamuhawe nk'umufasha. Aho umuntu yagiye yifasha akanga ko Umwuka Wera amufasha, aho Umwuka Wera yagiye ashaka abantu akababura, ni umwanya mwiza wo kwihana. Aho wacumuye ku Mwuka Wera w'Imana, wihane, usubize amaso inyuma, uvuge ngo muri iki gitondo wongere wisuzume, nanjye nisuzume, kuko Yesu ari hafi kugaruka, kandi abejejwe, abatunganye nibo bazabona Imana. Hanyuma niturangiza kwihana, turabwira Yesu Umukiza, we muremyi wa byose, aturemere muri uku kwezi kwa munani. Yesu aturemere, amaraso ya Yesu aturemere, aturemere inzira nshya, aturemere imiryango mishya, aturemere abantu bashya, aturemere muri domaine yose y'ubuzima, muri domaine y'umwuka Yesu aturemere, muri domaine mu isi y'ibifatika Yesu aturemere, muri buri nguni y'ubuzima bwacu Yesu aturemere. Hareruya. Niturangiza dushimire Imana, umunsi wacu tuwupfuke n'amaraso ya Yesu, ubundi twigendere twemye, dusingize Uhoraho. Hareruya, hareruya. Umwami ahimbazwe, Umwami ashimwe. Kirisito ni muzima, Kirisito asingizwe. Ndagushimiye Mwami, shimwa Yesu. Yesu, ndagusingiza, ni wowe Mana. Ndagusingiza, uri Imana. Ndagusingiza, uri umuremyi. Ndagusingiza, uri umukiza. Ndagusingiza Yesu kubw'amaraso yawe. Ndagusingiza, wampaye Umwuka Wera w'umufasha. Ndagusingiza, ni wowe Mwami n'Umukiza wanjye. Ndagusingiza, ni wowe wo kwizerwa. Ndagusingiza Yesu, ngufite mfite byose. Ndagusingiza Yesu kubw'urukundo wankunze. Ndagusingiza Yesu, umpaye ubundi buntu bwo kubaho, umpaye umunsi ndamahoro. Mwami, shimwa kubw'umunsi uduhaye, kubw'umunsi waturemeye ngo tuwunezererwemo, tugubwe neza, tube amahoro. Kuri uyu munsi niwamamare, kuri uyu munsi niwubahwe, kuri uyu munsi ntushyirwe hejuru, kuri uyu munsi izina ryawe nirihimbazwe. Shimwa Mwami, wowe uduhaye kongera kubona umunsi ku buntu. Himbazwa Mwami. Ndasenze Mwami ngo uganze. Ndasenze Mwami, amaraso yawe Yesu natwoze, natwuhagire kukanina gatoya. Amaraso yawe Yesu natwuhagire mu izina rya Yesu. Buri cyaha cyose, icyatugendagamo cyari kikitubaruyeho, icyandiko cyaturegaga, mu izina rya Yesu tubabarire Mwami, tweze dutunganye kubw'amaraso yawe Yesu, tugirire ubuntu kubw'amaraso yawe Yesu, tugarukeho kubw'amaraso yawe Yesu. Duteze ibiganza, tubabarire, twiyuhagije amaraso yawe. Amaraso yawe niyoze mu bugingo. Mwami, Mwami, imbabazi zawe nizibe ku mazina yacu, amazina yacu ababarirwe. Ubuzima bwacu bubabarirwe. Imbabazi zawe, Mwami, nizibe mu bugingo bwacu. Ubugingo bwacu bubabarirwe mu izina rya Yesu Kirisito. Tubabarire, Mwami, duhanagureho buri cyandiko cyose cy'ibyaha cyaturegaga. Ibyaha byari bikigenda muri twe, ibyo byaha bimenagurwe n'amaraso ya Yesu. Inzandiko zari zitwanditseho z'ibyaha, izo nizisibwe n'amaraso ya Yesu. Turihane, Mwami, muri uyu mwanya turihane, duteze ibiganza. Tubabarire, dukureho buri rubanza rwose rw'icyaha, dukureho buri muvumo wose w'icyaha, dukureho buri ngaruka yose y'icyaha. Tuyikujeho amaraso ya Yesu, tuyikujeho imbabazi zawe, Yesu, tuyikujeho ubuntu bwawe, Yesu. Tubabarire, tubabarire, haleluya. Tubabarire, Mwami, duhanagureho buri mugayo wose, amafuti yose yaduhanagureho mu izina rya Yesu. Mu mbaraga zawe, Yesu, mu butware bwawe, Yesu, duhanagureho, Mwami, icyaha n'igisa nacyo. Duhanagureho icyaha kanini na gatoya, icyaha, ubwaha bw'inyongobezabugingo ngo bwose buhanagure kuri twe, Mwami, mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Bidukureho ibyandiko byari bikitwanditseho by'ibyaha, ibyo twakoze nkana, ibyo twakoze twaramenye Yesu, ibyaha by'inturumbutsi, ibyo byose amaraso Yesu nabiduhanagureho, Mwami. Mwami, bidukure abadusize mu rubanza nawe, ibyo byose n'ibisibanganywe mu izina rya Yesu. Buri cyandiko cyaturegaga n'igisibanganywe n'amaraso yawe. Data wa twese mwiza, nyemerera uganze, ntaba ari twe, Mwami. Izina rye rihabwa icyubahiro. Mwuka Wera w'Imana, tugirire imbabazi aho twagucumuyeho. Duteze ibiganza, tubabarire, tubabarire, Mwuka Wera w'Imana, aho tutakumviye tubabarire, aho wavuze ntitwumve tubabarire, tubabarire, Mwuka Wera. Kandi Mwuka Wera w'Imana, aho wadushatse ntutubone, turangaye, aho twirwaniriye kandi tugufite nk'umufasha, tubabarire. Duteze ibiganza, tugirirwe imbabazi, tugirirwe imbabazi. Amaraso Yesu atwoze. Yesu, tubabarire. Data mwiza, tubabarire. Ayi Data wa twese, Data we, utubabarire mu izina rya Yesu. Amaraso yawe atunganye muri twe, atunganye, atunganye mu izina rya Yesu. Hareruya. Ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha. Twakiriye imbabazi zawe, twakiriye kubabarirwa ibyaha, twakiriye gukurwaho ibyandiko by'ibyaha, twakiriye gukurwaho ingaruka z'ibyaha, twagiye gukurwaho imivumo ituruka ku byaha, twakiriye gukurwaho imiruho ituruka ku byaha, twakiriye gukurwaho ibihano byose bituruka ku cyaha, kuko ibyo twarabimenye. Icyaha kigira umuvumo, kigira ibihano, kigira ingaruka. Ibyo byose tubikurweho n'amaraso yawe. Turagushimiye, Yesu. Turasenze uyu munsi, uturemere we Muremyi. Ngo Yesu Umukiza, Umukiza wacu, niwe Muremyi. Uturemere, Mwami, uturemere tugende mu buzima bukiranuka, uturemere tugende mu buzima butunganye. Uturemere, Mwami, wongere usuka imbaraga zo gukiranuka, wongere usuka imbaraga zo gutungana, wongere usuka imbaraga zo kwezwa rwose, wongere usuka imbaraga zo kumaramaza, kumaramaza mu izina rya Yesu Kirisito. Ndagushimiye, Gitare cyanjye, ndaguhimbaje. Uyu munsi uganze, uyu munsi, Papa, buri saha ureme, ureme, ureme ku mazina yacu, ureme, ugendagende mu buzima bwacu, ugendagende muri buri domaine y'ubuzima bwacu. Uturemere, turemere inzira nshya, turemere inshuti nshya, turemere, Mwami, impano nshya, turemere, uturemere muri twe ibyo dukennye, uturemere. Uri Imana irema, uturemere, uturemere ibihe bishya, uturemere, kuko uri umutabazi wacu, uri Yesu Umukiza. Uturemere turakira, uturemere, Mwami. Niba mu isi baterana bakaremera umuntu, umuntu ubuzima bwe bukazanzamuka akamererwa neza, wowe Yesu Umukiza wacu, natwe uturemere turazanzamuka, natwe uturemere turakira, natwe uturemere turagubwa neza, natwe uturemere turagira amahoro. Haleluya. Turagushimiye uyu munsi. Unyemerera uganze, ufate contrôle y'ikintu cyose. Kandi amashimwe ntakabure mu kanwa kacu. Turagushimiye kubw'uku kwezi, turagushimiye kubw'umugambi wawe mwiza udufiteho. Icyubahiro n'ikuzo bibe byawe none n'iteka ryose. Amen, amen. Umunsi mwiza, Yesu abagirire neza. Uwiteka ahanagure buri byandiko byose by'ibyaha byari bibabaruyeho, byari bikubaruyeho, kandi narangiza akuremere, anezeza umutima wawe. Shalom. Ndakwibutsa, niba uri mushyashya, ntugende udakoze subscribe cyangwa se s'abonner, hanyuma dusangize n'abandi nabo bige gusenga, babyuke bisengere. Turi gusengesha amaraso ya Yesu. Amen, shalom.